Basha asike. Byangombe, amafaranga, byangombe kose kumana bikurira byangombe. Mana yanjye, uzamuraguzi ndamusangayo. Yo, mwiriwe hano bare. Yego, ugenzwe iki hano? Ngeze hano mu rugo iwanjye nsanga agapusi kanjye bakibye. Agapusi kari kangana ute? Urupusi rungana umuzi. Uzanye angahe se? Amafaranga menshi cyane. Karame. Uje kureba iki hano? Nje kuraguza. Kuraguza? Yego. Nose uzanye angahe? Amafaranga. Angahe? Ushaka? Yewe yewe. Niba ushaka angahe? Angahe? Yego. Kose ngenzi umuti wanyu ukorerwa 25,000, nubwo uzanye angahe? Ayo wanje yose nayaguha, ariko ipusi yanjye nkayibona. Nose yaringana ate? Mugenzi, icara hano nkubwire ukuntu byagenze itungo ryawe rikugarukeho. Yego. Yewe yewe. Karame. Ngiye kukubwira umuntu yakujyanye. Ngo reka nze ndebe ukuntu bakujyanye. Bo dore namaje no kubona umuntu yakujyanye itungo ryawe. Nindega rero. Reka nze ndebe neza arinde. Bo dore namubonye, namubonye ni makobora na bishamvu. Dore ni umuntu yari yaje kuyikwiba, ariko zana ayo mafaranga imva kuyajyaho. Ese ipusi yanjye ndayibona cyangwa ntabwo nyibona? Oya, uramuyibona, dore nawe, dore nguyu mo hano bihita bigaragara. Yego. Dore. Yego, ndabibona. Icyo genda hariya hirya ku rugo rwawe urasanga byahageze, uzana ayo mafaranga. Akira, murakoze. Ihita usanga bigezeyo. Yego, reka. Genda genda genda, sawa. Rero amafaranga mbanze ndebe nimba byakunze. Eka aya ndayariye, iby'abapfu biribwa n'abapfumu. Ariye sha, aya mafaranga ni menshi, nze ndanisomeraho gake gake ko kano kakari kanaryoshye we. Kubona bimeze gute? Uyu muntu si umutekamutwe ra? Ejo ndasubira ndamusanga ahari. Reka nsubireho ndebe ko nsanga ahari. Kwa wambeshye ngira ahari, iri he? Mugenzi, kugarutse hano se byagenze ute? Mugenzi, kugarutse hano byagenze ute? Nsanze ya pusi ntayihari. Nose ntayo usanzeho ko unari nakubwiye ko uhita umusangaho? Kandi nsanze ntayihari. None se iri he? Nsanze ntayihabwa n'uri umutekamutwe ra? Oya, ni ukuri kumanya ntabwo ndi umutekamutwe. None se ko ugiye? Reka reka. Amafaranga yanjye se ubu ndayakura Oya, he? nta mafaranga najyanye di, ntayo. Wowe ngiye kukurega ibisina pe, ndumva nshaka kubira, mfite amatsiko. Ngaha ndabona yari amazi, icupa se ryari ririmo iki? Mana yanjye, ndabona ari amabuye, ko ari umutekamutwe, ko amafaranga y'abapfaribwa n'abapfumu yanjye barayariye, ibisa nahomba amafaranga yanjye angana kuriya. Kanze ngiye kumurega, nta kundi nabigenza, ubwo nzaruburana pe mpaka yansubije.